Yatubyaye turi batatu, tumaze kugira abuzukuru batanu, batandatu, n'umugore umwe. Rero, oya, nibyo, ntabwo tubara, turakura. Ngiye kuvuga kuri muzehe mu magambo makeya. Yari afite ibintu by'umubumbe mu rugo, umubumbe uriho isi, tugahera ku gihugu cya mbere, akampa histoire, agatikinga, akambwira aho giherereye. Hari nk'igihe mpura n'abantu nkababwira ni Brazil, akambaza Brazil, nkumva ndabona uyu muntu, kubera ko nkibagirwa ko jye babimpaye ndi muto. Tukajya ku kindi gihugu, akambwira, agatikinga rimwe, ngasanga bimwe ntabizi, akajya gusoma, akazagaruka. So rero tujya mu gushushanya, tugashushanya isi, tukandika ya mivugo, byose byaramfashije. Nagiye hanze njya kwiga ibindi, si ngombwa ko mbivuga, nsanga birimo histoire nyinshi. Numvaga binyure ko mbizi, wenda ururimi nuko rwari rwahindutse. Ibyo gushushanya no kwandika, nize segonderi, ntabwo nasabaga argent de poche. Igihe navuye mu rugo njya ko nize ndi umu externe kenshi kubera guprofita kwa nyigisha. Igihe nagiye muri segonderi ntabwo nasabaga argent de poche. Nakuze nandika ibyapa, niwe muntu wabimpaye, bingirakamaro. Na ya ntuza y'imivugo nisanze mu muziki kugeza uyu munota. Nyambona ukuntu abandi bahanzi bastrugglinga babandikira indirimbo, nta muntu uranyandikira indirimbo. Ahubwo nawe yaragarukaga agakomanta, akavuga ati: "Hano wabikoze wiruka." So rero yageze igihe tuve muri ibyo, arambwira ati, ngeze maze kugera mu myaka nka 14, hari igihe ugera umubyeyi ukumva okay, ntacyo ntagukuyeho, mvamo. Ubundi rimwe yaje kumbwira, arambwira ngo: "Uzi ikirondwe?" Ikirondwe ndakeka hari abantu bakizi, ni agasimba gafata inka cyangwa irindi tungo riba mu byatsi. Iyo kagifashe gakunda kubyibuha, gakunda kubyibuha kuko kunywa amaraso. Natinze, ngiye gusoza. Gakunda kubyibuha. Rero arambwira ati: "Ikirondwe ku nka kiba gisa neza, ariko iyo inka igize ikibazo ntabwo kibaho." Arambwira ati: "Ubu ngubu risamba nkubona urya imiceri n'ibyayi umeze neza, ariko utangire utekereze kuzakora ubuzima wenyine." Ankorera uko. Rero twagezeho ahura na Compassion, afata abana neza, abana n'abantu bose neza. Biranshimishije ko papa agiye ndi hano nkagira icyo nkora, kandi nta kintu atakoze. Ikindi ndashimira ko mama nawe ampaye urukundo kuri muzehe, yahoraga ambwira kumwizera. Ndabashimira, ndabanza nshimira abantu bose badufashije. Bavuze oncle, bavuze n'abandi batamentioninze amazina, harimo Alice. Ikindijije umuryango umenya uri mu kibazo. Umuryango umenya, ngiye gupfuka, umuryango umenya iyo ugeze mu bintu bigoye. Jye ntabwo nagize amahirwe yo kwegerana nawo cyane, abo ndavuga abo dufitanye amasano, cyane cyane ko aho twagiye dukura, mwumvisha akazi ka muzehe aho wagendaga akora, kenshi yabaga ari ahantu hameze nk'ahitaje. Waraza kwihangana n'inkoresha utunota twinshi, ndaba mbizi, ntabwo ari ukwibagirwa, ariko ntabwo nkabye. Bityo akenshi tugenda tuba twenyine, ariko hari umugabo uri hano utuzi neza, uriya mugabo wambaye ikanzu, umusore. Rero bo nibo, abandi bose bari kure. Mbabonye okay, mvamo mu ishuri njya muri kano kazi kanjye munzimo, bisa n'ibigira abantu busy, ntibiduhure nabo. Mvamo njya kuba ahandi hatari mu Rwanda. Ubu ngubu nkigaruka nibwo mbonye abantu neza. Munzimo bisa n'ibigira abo ndavuga abo dufitanye amasano, cyane cyane ko aho twagiye dukura, mwumvisha akazi ka muzehe aho wagendaga akora, kenshi yabaga ari ahantu hameze nk'ahitaje. Waraza kwihangana n'inkoresha utunota twinshi, ndaba mbizi, ntabwo ari ukwibagirwa, ariko ntabwo nkabye. Bityo akenshi tugenda tuba twenyine, ariko hari umugabo uri hano. Utuzi neza, uriya mugabo wambaye ikanzu, musore. Rero bo nibo, abandi bose bari kure mbabonye. Okay, mvamo mu ishuri, njya muri kano kazi kanjye munzimo, bisa n'ibigira abantu busy, ntibiduhure nabo. Mvamo njya kuba ahandi hatari mu Rwanda. Ubu ngubu nkigaruka nibwo mbonye abantu neza. Ndashimira cousine mama Espe. Ya, muradukunda, mwihangane, ntabwo nshaka kumufata meze neza. Ha, nibyo rero, ndashimira mwese, famille ya muzehe, famille yo kwa sebukwe. Mwakoze ibintu bikomeye mu gihe gitoya. Ndayifite, thank you. Mwakoze ibintu bikomeye mu gihe gitoya. Ntabwo turi abantu benshi kwa muzehe, yatubyaye turi batatu, tumaze kugira abuzukuru batanu, batandatu, n'umugore umwe. Rero, oya, nibyo, ntabwo tubara, turakura. Ngiye kuvuga kuri muzehe mu magambo makeya. Muzehe yamaze imyaka myinshi ataragira abana, niko batubwira. Kubw'amahirwe nza ndi uwa mbere. Bavuze ko hari umukobwa wagiye, ariko wowe ntawe nzi. Ubwo nizi nk'imfura. Ubusanzwe asanzwe akunda abana. Muragenda mubyumva. Rero agira umwanya wo kumfata. Ubundi muzehe ntabwo baramuvuga, mba mbizi ko bamwumva, ariko nzi ko hari angle ye nzi abandi batazi. Nzi ubushobozi ashobora guha umuntu umwicaye imbere bitewe n'uko ameze, akahava yamukunze. Nari mbizi rero kuba yarabonye umutwe uri empty, umutwe uri vide, ukivuka uri mu busa, yangiza uko ashaka. Mama we arabizi, n'ujya ubimbwira ngo abantu buriya ntabwo babizi kuri so ugenda bitari mu mico. Wenda sindamera nkawe, ariko yafashe andera mu buryo butatu. Uburyo bwa mbere, muzehe yakundaga gusenga, muzehe yakundaga ibintu bijyanye n'ubumenyi, yagiraga amatsiko yo gusoma, ishuri. Muzehe agakunda ubukorikori. Ibyo bintu rero, kuko nari umwana we mukuru, byose abinshyiramo. Ntabwo nari nzi ibyo ari gukora, byose abinshyiramo, kandi byose bigenda bimbera akamaro mu buzima. Ntabwo abantu babizi wenda ko, reka ne kuvuga byinshi, kwivuga. Inzira ya mbere yo gusenga, ndibuka twabaga turi gukina n'abana. Ntabwo yakundaga kubabaza umwana wundi undi iruhande, cyangwa ngo amwereke ko hari undi mubano dufitanye. Agacunga agasa n'udusize, cyangwa akantwara nk'ugiye kunyereka akazi nkora, akantwara ahantu mu gashyamba akambwiriza. Ndibuka ko yampaye inyigisho guhera ku myaka mfite kugera igihe numvishe mbihaze, mbivamo kumukurikira, ko numvaga Bibiliya narayimenye bihagije kabisa. Akambwira ikintu nkumva twakivuzeho, akambwira ikintu. Ariko muri ibyo byose, ikintu yagombaga kunyigisha mu ijambo ry'Imana, yarambwiraga ati: "Rero ijuru ushobora kuzahura n'abantu bataryemera, bakakubwira andi magambo, ariko conditions zo kwinjira mu ijuru ubwazo uzikoze, udakorera ijuru, hano ku isi wabana n'umuntu wese neza. Ni ntukice, ntukibe." Nunareba amategeko y'ijuru n'amategeko y'igihugu ubusanzwe, usanga byose ari kukwangira kubangamira undi muntu uwo ari we wese. Andekeraho. Icya kabiri ryari ishuri. Umusore warabizi, nababwira uriya mugabo witwa Musore aratuzi, azi ko twateranaga amagambo n'ibindi. Ntabwo ubundi najyaga mu ishuri kwandika, tugira impano yo kwandika iwacu. Akenshi najyaga mu ishuri bakampa note nkufatira abandi banyeshuri, kubera ko tunashushanya. Icyo gihe niba ari biology, bakaba bazi ko icyo muri kwigaho, nimba babimpaye ndi busige nshushanyije, bigatuma ntahana amakayi y'abarimu. Umwarimu ukamufatira note, akaguha ikayi ye: "Genda nawe ufatire note mu rugo." Ya kayi ugasanga irimo note z'igihembwe cyose. Mama waratuzi, rimwe na rimwe n'umuriro udahari tugacana itara rya peteroli kugira ngo dukoreshe umwanya dufite, ya kayi y'umwarimu tuyirangize. Ubundi mu ishuri, abantu twiganye muri inférieur, ntaragera mu wa kagiye cya section, ntaramenya umuziki. Bari bazi ko kuri mu ishuri ntabaho, ariko yari muzehe. Nta mibare bantinyaga mu mibare, yari muzehe. Mu by'ukuri minerval kwari kujya gufata ama titre nkayazana mu rugo, nta kindi nari nzi ko nigira. Ibyo byose byagiye bimfasha nyuma yaho. Icya gatatu rero, ari nacyo nenjoyingaga cyane, papa, okay, ntabwo namwitaga papa, ko murabizi amateka yabaye muri kino gihugu. Hari igihe wicaraga mu ishuri uri kumwe n'abana badafite ababyeyi, nkavuga ninkomeza gukoresha ijambo bo badakoresha bishobora kubabangamira, nkahora mvuga muzehe. Bamwita sogokuru, bamwitundera, ariko mpfa kuba mbana nabo neza. N'abaje mu rugo bakomereza tumwita muzehe, ni gake tumwita papa, ariko reka mbimwite. Rero muzehe yari ukunda gushushanya, agakunda kwandika imivugo, we yabyitaga ibirondo. Tukajya muri compétition jye nawe. Bya bintu rero ntarondogoye, nubwo nari nabisabye, bya bintu byarakomeje. Yari afite ibintu by'umubumbe mu rugo, umubumbe uriho isi. Tugahera ku gihugu cya mbere, akampa histoire, agatikinga, akambwira aho giherereye. Hari nk'igihe mpura n'abantu nkababwira ni Brazil, akambaza Brazil, nkumva ndavuga ni uyu muntu, kubera ko nkibagirwa ko jye babimpaye ndi muto. Tukajya ku kindi gihugu, akambwira, agatikinga rimwe, ngasanga bimwe ntabizi, akajya gusoma akazagaruka. So rero tujya mu gushushanya, tugashushanya isi, tukandika ya mivugo, byose byaramfashije. Nagiye hanze njya kwiga ibindi, si ngombwa ko mbivuga, nsanga birimo histoire nyinshi. Numvaga binyure ko mbizi, wenda ururimi nuko rwari rwahindutse. Ibyo gushushanya no kwandika nize secondaire, ntabwo nasabaga argent de poche. Igihe navuye mu rugo njya ko nize ndi umu externe kenshi kubera guprofita kwa nyigisha, igihe nagiye muri secondaire ntabwo nasabaga argent de poche. Nakuze nandika ibyapa, niwe muntu wabimpaye bingirakamaro. Na ya ntuza y'imivugo nisanze mu muziki kugeza uyu munota. Nyambona ukuntu abandi bahanzi bastrugglinga babandikira indirimbo, nta muntu uranyandikira indirimbo. Ahubwo nawe yaragarukaga komanta, akavuga ati: "Hano wabikoze wiruka." So rero yageze igihe tuve muri ibyo, arambwira ati, ngeze maze kugera mu myaka nka 14, hari igihe ugera umubyeyi ukumva okay, ntacyo ntagukuyeho, mvamo. Ubundi rimwe yaje kumbwira, arambwira ngo: "Uzi ikirondwe?" Ikirondwe ndakeka hari abantu bakizi, ni agasimba gafata inka cyangwa irindi tungo riba mu byatsi. Iyo kagifashe gakunda kubyibuha, gakunda kubyibuha kuko kari kunywa amaraso. Natinze, ngiye gusoza. Gakunda kubyibuha. Rero arambwira ati: "Ikirondwe ku nka kiba gisa neza, ariko iyi nka igize ikibazo ntabwo kibaho." Arambwira ati: "Ubu ngubu risamba nkubona urya imiceri n'ibyayi umeze neza, ariko utangire utekereze kuzakora ubuzima wenyine." Ankorera uko. Rero twagezeho ahura na Compassion, afata abana neza, abana n'abantu bose neza. Biranshimishije ko papa agiye ndi hano nkagira icyo nkora, kandi nta kintu atakoze. Ikindi ndashimira ko mama nawe yampaye urukundo kuri muzehe, yahoraga ambwira kumwizera, so ni umunyakuri, warakoze. Twabaye inshuti, twakoze byinshi. Hari byinshi nari kuvuga, ariko ndakeka narekera aho ngaho. Mwakoze kandi kudutabara. Hari ikindi nibagiwe kuri uyu mugabo, ni murumuna we. Nawe yaraje turabana kwa muganga, ananirwa gutaha, muzehe harinda arangiza tukiri kumwe nawe. Ndamushimiye, murakoze cyane.